muraho muraho neza cyane murakomeye murakaza neza kuri shirange nimba ushaka hano bwa mbere njye ni fani hano tuvuga ku bintu byinshi byinshi cyane bitandukanye uyu munsi ube wawe uwa mbere ubundi ujye unahora hano kubera yuko haba hari ibintu byinshi ntuze kwibagirwa akora sasuburayibu gukanda kuri ako kantu k'inzogera kugira ngo utazajya ucikwa uyu munsi rero tujye kuvuga kuri iyi porodagiti wumva niba uramutse ugiye mbese ugende kuri yutube hari nka miliyoni amavidewo miliyoni avuga ukuntu ngo iyi porodagiti ngo yahinduye uruhu rwabo mbese ibintu bitabaho ni ukuvuga ngo nimba hari ikintu cyatumye cyatumye mfata umwanya munini ndi gukora ubushakashatsi ngewe hano ndabanza nkagenda nkabakorera ubushakashatsi ahantu henshi hatandukanye ubundi nkaza mbabwira ibintu uko noneho nabikoreye ubushakashatsi nicyo ngiye kuvuga rero kuri uyu munsi porodagito tugiye kuvuga uyu munsi ni iyi ngiyi ni sinamayidi icumi ku ijana uteranyijeho senkei rimwe ku ijana marike yayo ni de oru wahita utangira kwibaza ati se ni aya sinamayidi ni ibiki noneho ni ukuvuga ngo iyi ni sinamayidi ofete ni forume ya vitamine b gatatu ni vitamine iboneka mu biryo byinshi turya ikindi kandi bajya bayitanga nko mu binini bahereza abantu by'amasupurema bahereza abantu bakeneye vitamine runaka ntabwo ari iyi marike yonyine niko iyo iyi niya sinamayidi ari amamake menshi cyane hari n'amavuta menshi ibamo ariko izi ngizi ni uko ari serumu biba byanditse inyuma ariko imbere hari ayandi mavuta biba byanditse inyuma ukaba utanabimenya yuko irima ari uko ukabimenya ari uku usomye iyi niya sinamayidi rero ni antiokisida kino kintu nkunda kukivuga mvuga green coffee narabivuze vitamin c niya antiokisida nababwiraga yuko mvuga na vitamini e narabivuze bituma ofete nyine ibyo bita amafuriradikoze ifuriradikoze twabyise ngo nk'udusimba twakwinjira mu mubiri wawe tukica umubiri wawe tugatuma umusaza n'ibindi ni ukuvuga ngo izo rero iyi na asinama ituma ubwo buno butinjira mu mubiri wawe ngo buwice nicyo antiokisida nyinshi zikora ubwo rero ikiza ibiheri byo mu maso igakiza amataje ikaguhereza ngo uruhu rwiza byatari mbese ifite ibintu byinshi byinshi cyane uyu munsi ngiye kubibabwiraho byose ubundi ntuzegucikwa kugira ngo wumve ukuntu ugomba kuyikoresha nicyo kintu cy'ingenzi cyane mbabwije ukuri ko nongere mbisubiremo uje hano kuri yutube cyangwa ukajya n'ahandi hose ubona nk'abantu miliyari muri iyi porodagiti yamukijije ibiheri ikiza ibiheri by'amoko yose igakiza inkovu amatashi yo mu maso yatewe n'ibiheri mbese ikiza ibintu byinshi byinshi cyane bishoboka ariko ubungubu batutafanira ahantu iri njye kwifata hakiri kare zitarashira ntabwo byoroshye gutya hari abandi bantu nabonye bonyi yiciye uruhu bya hatari ni ukuvuga ngo ni nawe mpamvu nababwe ngo byagezeho biracanga umva abantu b'incuru ntabwo ari benshi kuruta abo yahaye uruhu rwiza ni bakeya pe ariko barahari nibyo rero ngiye gusobanuraho muri aka kanya nyuma ndaza no kubagira inama nkurikije ubushakashatsi bwose nakoze ukuntu wakagombye gukoresha iyi porodagiti ubwo rero ni gute ikintu cya mbere rero gishobora gutuma na ya sinamayidi guteza ibibazo by'uruhu ni ikingiki murabona nk'iyingiyi ingi iyingi ndi kubereka uyu munsi ifite icumi ku ijana hari abantu benshi yagiye iteza ibibazo by'uruhu kimwe rero mu kintu cyagaragaye ni uko ufite mu bushakashatsi bwose bwakozwe kuri na sinamayidi bwagejeje kuri gatanu ku ijana honyine noneho rero zino kampani zose hari n'andi makampani yagiye ahita afata na sinamayidi bo bashyiramo icumi ku ijana bakiramo makumyabiri ku ijana kandi nta bushakashatsi bwigeze bukorwa buvuga yuko ari nziza kugeza kuri gatanu ku ijana bavuze ko ari nziza ariko hejuru yabyo ntabyo bigeze bavuga ubwo rero kino kintu gishobora gutera ibibazo uruhu urwaye niba hari ufite uruhu uri umuntu ufite uruhu uri sansitive n'ibindi bintu bishobora kugutera ikibazo kuko twebwe twiyumvisha ko nimba gatanu ku ijana igukiza icumi ku ijana irahita igukiza vuba ariko ntabwo ari uko nguko bigenda igihe cyose niyo mpamvu rero hari ayandi ma porodagiti afite nkeya nk'iyi ngiyi ya siravi ndibuze no kuza kuyibereka amavuta ndibuze kuvuga hano yose uramutse uri umuntu uyakeneye uze kubaza kuri izo nimero waba uri mu burundi waba uri mu rwanda murabizi na rababyengu kubera ko mba mbanza adapfa kuboneka tubafasha kuyabona hari ibintu nigeze kuvuga mu mavidewo yanjye ya kera aho n'abasobanuriye ikintu bita gupaginga ruhu ibi bintu bishatse kuvuga iki ni igihe ukoresheje porodagiti ubundi aho kugira ngo itegukize ibiheri ahubwo bigatangira gusohokamo nawe abwira agati ibi bintu biba kubera ko nyine iyo porodagiti iri kugenda isohora ibiheri n'ubundi wari usanzwe ufite mu ruhu rwawe ibi bintu bikaba bishobora kugenda bikamara ibyumweru bitandatu iyi porodagiti rero irabikora ibyo bintu irahari ku bantu bamwe irabanza igasohoramo ibiheri byabo noneho ahantu ikibazo kibera bikanacanga ni uko nabonye abantu babihanganya akavuga ati ndakomeza nyikoreshe pe ibyumweru bitandatu bigashira ameza n'agashira rekada rerekada bikanga gukira neza neza naho ngaho ikibazo kizira na ubundi wakagombye nyine nimba biramutse bikubayeho wakagombye kuyikoresha iyo minsi noneho bya byumweru bitandatu byashira ugatangira kugira kiriya sikini ariko iyi porodagiti nyine hari abantu bijya bibaho umva ubare ntugire ubwoba hakiri kare kuko ntibaza kubisobanura ni ngo rero ku bantu nk'abo ngabo bibayeho bikaba bimaze ayo meza angahe yose nyine uri gukoresha abo bantu byabayeho baravuga ati iyi porodagiti iragatsindwa iragatsindwa ni ukubera iki rero babivuga ni iyi sinzi niba muri kubona iyi marike de oridinali iyi marike iri ahangaha ni ukubona ngo iyi marike ni iri mu mamarike ya mbere ahendutse mu ma ya mbere ahendutse uramutse ubonye kano kantu kakabona ku yindi marike runaka ntabwo gashobora kuba kagura amafaranga iyi ngiyi igura impamvu ihendutse rero nta yindi sinzi nimba bigaragara ariko nta bintu bitangaje bashyiramo reka mbihere mbahereze urugero ufate nk'aho ngaho ko iyi ngiyi ari ari na ya samayiti iyi ngiyi ikaba zenke bakabifata bakabivanga ubundi bagashyiramo n'utu tuntu tundi turi ahangaha ubundi bikaba birarangiye ni ukuvuga ngo bo baragenda bagakora porodagiti isanzwe isanzwe itavangiye ibindi bintu byinshi izindi rero izindi kampani ibintu zikora zirayifata ariko bakayiva n'iyizeke bakabivanga n'andi ma porodagiti nanone afite kame mu bushobozi nayo afite ubushobozi ku buryo bigenda bigakora ikintu kitari buze kugira kuba cyagira ikibazo kiri buze gutera mu ruhu rwayo cy'iyo mapagingi n'ibindi bintu sinzi nimba navuga ngo bituma na konsantarasiyo yayigabanywe ukuntu cyangwa ikaba sitabule noneho ukaba ibyo bintu bitaza kukubaho ni ukuvuga ngo ahandi hantu byacangeye bino bintu muzi ko nabo nyabaganga b'uruhu rw'abirabura bavuga ngo nta mwirabura ugomba kwisiga hejuru ya fayive pasenti nta mwirabura wakagombye kubikora ngo byakwicira uruhu none utangije mbona abaganga nabo bagenewe uruhu rw'abirabura barimo baratanga iyi ngiyi ngo mu gukiza bino gukiza bino murabona bino bihera abantu benshi bari kugira kubera ama n'ibiki byose ngo bakoreshe iyi ngiyi noneho byacaza ase noneho ibi ni ibiki nda ndajya hehe ngehe ndafata nde ndekende ariko nyine ngewe kuri ngewe navuga ngo nakurikiza abaganga bavuga ngo ntukoreshe hejuru ya fayive pasenti kuri ngewe uretse ko nawe wakora nk'ibyo wifuza gusa nyine aka kanya nagira ngo ngo mabwire kano kantu uburyo ushobora gukoresha iyi ngiyi kuko iyi ngiyi irahendutse niyo ihendutse kurusha izindi zose izindi zirahenze cyane mbere ku rugero iyi ngiyi ni ukuvuga ngo muri biriya bihugu byo hanze uyibona ku madorari nkatandatu tandatu ugashyiraho itike y'ahantu buze kwikuzanira ubundi ukayikoresha amezi n'amezi amezi menshi pe mu gihe iyo uguze aya mavuta uyagura amadorari arenga icumi ugashyiraho itike uyakuzanira birumvikana nimba wayaguze onulayini ubundi ukayakoresha nk'ibyumweru bibiri byonyine cyangwa bitatu murumvuko harimo diferanse rero ni mbi ngiyi hari uburyo ushobora kuyikoresha kandi ntikwicire uruhu niyo umuntu yafata ukuntu rero ngo ubigenza ibi bintu n'ibintu nabonye abo baganga bavugaga ngo ntushobora kurenza fayive pasenti nibyo bavugaga nimba ufite tene pasenti ikintu ugomba gukora woga mu maso wamara koga mu maso ukisiga amavuta nyuma yo kwisiga amavuta ukabona kuyisiga ibi ibingibi bituma bigenda gute bituma iyi konsantariso yayo igabanuka tubyumvikane ubundi abandi bantu yoga mu maso yamara koga mu maso akayisiga nyuma yaho wenda akaza kwisiga amavuta ariko bo barakubwira ubanze uyisige nako ubanze wisiga amavuta noneho ubone kwisiga iyi ngiyi kugira ngo uze kugabanya ni ukuvuga ngo iyi porodagiti nabonye hari abantu benshi bagiye bayinsaba ariko ukurikije ukurikije abantu bose hakikije ibiheri ukurikije abantu bose yakishije ibiheri n'inkovu nanjye mfite ibiheri byananiranye n'inkovu ntayiturayinge ntafite amafaranga ahagije yo kuba nagura zindi ubu uzi ko zitari nyine zikomeye gutya kuko ziba zihenze ariko aburese ko hari iyindi idahenze cyane ndaza kuyishyira ahangaha amakampani menshi iyo bashyize na niya sinamayedi mu mavuta ntabwo bajya bavuga konsantarashyo irimo ariko ndi gukora ubushakashatsi nabonye yuko selavi bo basohoye konsantarashyo bavuze yuko bafitemo kane ku ijana ku muntu rero wifuza amavuta yo gukoresha ukaba ufite ibiheri mu maso ufite uruhu rw'amavuta ibiheri amatashe mu maso aya mavuta arimo niya sinamayedi kane ku ijana yaba ari meza cyane gusa ni ukuvuga ngo utafite ariya mafaranga ni ukugura iyi ngiyi wamara kuyigura ukazajya ubanza ukisiga amavuta ubundi ukabona kuyishyiraho ubundi ukaza kureba ukuntu biri buze kugendera uruhu rwawe ni ukubago rero ku bantu mwari mwansabye kuvuga kuri iyi porodagiti nizere yuko hari ikintu muyungutseho mwakoze cyane rero gukurikirana mukomeze mugire ibihe byiza naho